Kaze mu kiganiro Cafe Sport kuri uyu munsi tugiye kwibanda ku bijyanye n'abanyamahanga muri championa y'umupira w'amaguru hano iwacu. Bamwe baribaza niba mu byukuri ese koko abanyamahanga mu myaka yose umupira ubayeho mu Rwanda nuhe musaruro batanze cyangwa si nuruhe ruhare rwabo cyangwa si nihe nyongera gaciro ku mupira w'amaguru by'umwihariko ku makipe yo mu cyiciro cya mbere. Politike zagiye zihinduka ariko se izi politike zose zatanze iki mu byukuri muri imyaka yagiye uko yagiye yicuma. Umunsi rero abantu bakibaza bati ko bamwe babona ko byaba byiza ko abanyamahanga bakwiyongera ese abanyamahanga baraza bazana iki. Hano rero muri studio ndi kumwe n'impuguke mu mupira w'amaguru abasesenguzi ariko by'umwihariko turi kumwe n'abakinnyi umupira, turi kumwe nanone na bawutoza yaba hano muri studio ndetse twifashije n'ikoranabuhanga. Ndi kumwe rero na Jimmy Mulisa. Jimmy Mulisa ikaze cyane mu kiganiro Cafe Sport. Jimmy Mulisa rero umukinnyi wabigize umwuga mu ikipe y'igihugu afite caps nyinshi yakinnye mu ikipe ya PRFC ndetse n'umwe mu bakinnyi b'abanyarwanda bagize amahirwe yo kuramba hanze y'u Rwanda yaba mu Bubiligi ndetse no mu bindi bihugu turaza kubiganiraho. Turi kumwe kandi na Frank Kabera n'umusesenguzi wacu musanzwe umenyereye. Kaze Frank urakoze cyane Edisabite. Aha ku ruhande rwa technique rero twifashije ikoranabuhanga turaba turi kumwe mu kanya gato na Murangwa Eugene ndetse n'umurangwa Eugene wakinnye ikipe ya Rayon Sport akanakinnye ikipe y'igihugu Amavubi yaba mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse na nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi araza kudusangiza experience ye ku bijyanye no gukinana n'abanyamahanga cyangwa se n'abanyamahanga muri championnat y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Turi kumwe kandi n'umutoza Mbarushimana Abdu umutoza wa umaze igihe kirekire muri umupira wacu mu Rwanda. Abdu yanakinnye umupira ariko by'umwihariko uyu munsi ni umutoza w'ikipe ya Bugesera FC. Bugesera FC ni imwe mu makipe ya y'uturere kuko urebye neza amakipe ya leta niyo yiganje mu mupira w'amaguru hano iwacu by'umwihariko mu cyiciro cya mbere ubwo n'amakipe y'uturere ndetse n'andi makipe ashamikiye kuri ku nzego za leta. Nabo rero tugiye kubana nabo reka mpere kuri mwe turi kumwe hano muri studio. Mulisa watangiye umupira ukiri muto cyane ariko uyu munsi aho tugeze uri mu ishusho y'umutoza ahanini ese koko tutaranajya ku mubare w'abanyamahanga kugira abanyamahanga mu mupira wacu ni ikintu gikenewe uyu munsi? Urakoze cyane Sabit, umva ari ikiganiro cyiza nk'ukuntu bisobanuye. Maze imyaka igera nko muri 20 ndi mu mupira nk'umuntu wagize amahirwe gukina muri PR nyirango PR igifite abanyamahanga benshi. Kuri njyewe byaramfashije ngira ngo mu bintu byatumye nyina n'umupira nzamura na nivo yanjye avuga yuko abanyamahanga babigizemo uruhare. Nibyo baganiraga n'ibitekerezo byabo ambisiyo zabo najyaga mbyumva, mwumva yuko abenshi bagiraga ambisiyo yo kujya gukina hanze. Usanga atari bya bindi muganira gusa mwe muraganira ibintu byo muri Kigali ngo ibi n'ibi n'ibi, hakumva ko ugiye kumva ibiganiro byabo gusa mu kuganira wajya gushaka amafaranga hano hantu wajya gukora ibi n'ibi n'ibi. Kanaka turaziranye arimo arakina ahangaha arimo arakina muri Cyprus gusa kuri njyewe byaramfashije. Ntabwo ari bya biganiro bita ngo by'abahashyi? Oya, kenshi ujya gusanga abanyamahanga abafite intego icyamuzanye abakizi ugasanga we ni amafaranga no kureba ukuntu yagera kure hashoboka muri football muri kariyeri. So kuri njyewe mbona argument yuko abanyamahanga
bonari kuri njye mbonari ibintu byiza cyane ugiye no kureba reality ya situation ku nimeze abanyamahanga se ugiye ku championa zose zikomeye hari champion ikomeye idafite abanyamahanga nayo Frank ndagira ngo numve take yawe kuri kino kintu championa sa nkaho nayo turi muri context ya championa ya mikoro make yabatera nkunga hafi ya ntabo uyu munsi mu byukuri amikoro make avuga bwo nirinze kuvuga ubukene avuga mu makipe yacu dukwiriye koko gukinisha abanyamahanga ngiye kubanza kugusubiza ko ntumvikana nawe ku mikoro make ya uvuga ari muri sport yacu cyangwa se umupira w'amaguru mu Rwanda ndabishingira kuki ndabishingira yuko bije za makipe yo mudufite mu Rwanda aba APR aba Rayon Sports n'ayandi nubwo haje imicyorezo cya COVID ariko bije zawo bafite uyu munsi itandukanye na bije bakoreshaga mu myaka 10-15 ishize icyo ni kimwe iyo rebe imishahara abakinnyi bahembwa uyu munsi biratandukanye imyaka 20 imyaka 15 ishize umushahara ari muto cyane ariko uyu munsi umushahara uri hejuru kumbwira ko rero amafaranga ari makeya hakaba ari watangiye kwibaza icyo cy'abanyamahanga ntabwo nabyemera icyo ni kimwe hako nuvuga imishahara iri hejuru ngo nanjye ndaza kukubwira kugira ngo ngiye no muri mu buzima bwa buri munsi busanzwe ubwo niba wa mugani abavuga ngo niba shikarete yaragura gabiri mu myaka 10 ishize uyu munsi iragura ijana rero niyo mpamvu nitujyana muri context y'imishahara ubwo ibiciro isoko naryo siko rimeze ntago kugira ngo wenda tubyumvikane neza ntago mvuze ko imishahara iri hejuru ugereranije n'abandi bakinnyi gusa nagwa yo rugero reka ngurugero rworoshye nashinye umupira muri Rwanda FC nyane umupira mu magaju icyo gihe wasanga mu gihe cyacu washobora guhembwa amafaranga menshi ku kwezi yari 50,000 50 ku kwezi wenda kugira ngo wabyumve neza ni kuva hagati kuva mu 1997 kugeza ku 2007 ni imyaka 10 nakinye umupira hano mu Rwanda icyo gihe 50,000 ntabwo wariho umushahara w'umuntu usanzwe tuvugiye nk'umuntu ukora tuvugiye umukozi yenda wa leta cyangwa se umukozi ukora mu ONG cyangwa se muri kampani zitandukanye ntabwo ari wariho umushahara w'abakozi nsanga imishahara y'abakozi tufate nk'urugero nk'abarangije kaminuza wari hagati y'180,000 n'250,000 iyo munsi ushobora gusanga umuntu warangije kaminuza ukora muri kampani cyangwa se umukozi wa leta bashobora kuba bahembwa hagati y'250,000 na 350,000 ariko iyo munsi abakinnyi b'umupira w'amaguru mu Rwanda yago byumvikane neza ntago bari mu bahembwa abenshi ubwo ndavuga yenda ntago si bose ariko hari abahembwa amafaranga ari hagati y'250,000 no kuzamuka kurenza kuri miliyoni ubwo urumva nshaka kumvisha yuko bije ni iri hejuru amafaranga si make kuko abakinnyi b'uyu munsi ugereranije na mu gihe cyacu barenga amafaranga menshi kurusha abakozi b'ibigo bya leta ibyigenga yenda rimwe na rimwe no mu mawenije ubwo naje kubyumvikana yuko bijiri hejuru ikibigaragaza ni imishahara ihabwa abo bakinnyi icyo ni kimwe nyano hari ikintu wakomojeho ubaza Jimmy Mulisa ngo ibiganiro ngo yumvaga abo bakinnyi b'abanyamahanga baganira ngo simwe by'ubuhashye njye najya nkumvisha ko iki kiganiro cyo guhaha ahubwo kwita umupira guza guhaha njye ndagikunda cyane kuko kiri mu bintu byanyubatse cyubatse n'abandi benshi ko twebwe umupira twawukinaga gute twawukinaga kubera yuko tukunze twumva ari ikintu kiryoshye gukina umupira kumva ari bifiye gukina umupira guca muri karitsiye barakubaha na famiye ugasanga irishimiye kumva ko umwana wabo yagiye muri stade arakina no kumva ni ishema cyari ikintu kimwe ariko abo banyamahanga abo banyekongo twakinanaga abo bagande abo barundi bakumvisha yuko bo baje guhaha hari temi bakunda gukoresha ngo asize ngo iwabo bamubwiye ngo asize amazi haritse amazi bajye gushakisha ifu bajye gushakisha ifu ayishakisha he ayishakira mu kibuga bitanya ibintu bisekeje kubyumva ariko logique irimo urabyumva uwo muntu ugiye gukora entraînement tugiye gukora entraînement nyangiye kwishimisha wagiye gushaka ifu
niko bamutumye urimo kumva ko hani imisiyo bamuhaye ubwo urumva uko bagenda bamubwira iyo discours umupira ukina ntabwo ugiye kwishimisha ugiye gushaka ifu ejo bazamubwira gushaka inyama urimo kubyumva muri we biramwubaka yuko bya bindi abantu bakina bishimisha yabi byaza umusaruro ushobora kumutunga batonga no muryango icyo ni kimwe none ubwo urumva rero kumva yuko baje guhaha ikindi bo ntawo kwari kwishimisha gusa nti byaga byoroshye kubona mukina ko kumwanya umwe ugasanga nta nsitangaza kirimo kubona abanyamahanga yagwaga passe mbi yagwa passe mbi utayifata ugubona azamuka akabukabwira coach ngura mukinyo wamukuye he ariko burumvikana wo bashaka kwerekana ko hari ikintu gibafite tudafite abanyamahanga bafite ke abanyarwanda badafite ariko rero urumva niba guhaye passe mbi umunsi umwe ibiri tatatu iminsi tatatu byatumaga nawe umunsi ukurikiyeho umenye ukuntu witwara ukabona yuko noneho ntago byuri kwishimisha hajemo guhangana kwa guhangana rero rwatumaga urwego rw'imitekerereze ruhinduka ukumva yuko noneho byari ntago ari imikino hajemo guhatana kwa guhatana nibwo butuma urwego ruzamuka ndetse n'imitekerezo bigahinduka niyo mpamvu nge kuri jyewe abanyamahanga tutasa no kubigana mu buryo bwagutse kuri jyewe nabandi abanyarwanda benshi bakinye umupira mu gihe cyacu abanyamahanga badufashije ibintu byinshi cyane Murangwa Eugene bambwiye ko turi kumwe ku murongo wa Skype Murangwa Eugene uri mu gihugu cy'Ubwongereza Murangwa waramutse wiriwe wiriwe sabiti Murangwa urumwe mu bantu batangiye umupira w'amaguru bita uruhinja by'umwihariko kwinjira mu ikipe ya Rayon Sports benshi bitaga petit nkuko no mu magambo yawe abimbwiraga winjiye mu byukuri muri Rayon Sports umuntu yakurikirana neza amateka itari yoroshye kwinjiramo harimo abagabo bakuze ariko by'umwihariko ni Rayon Sports n'ubundi yamye ifite umuco cyangwa amateka yo kuzana abakinnyi b'abanyamahanga Murangwa tubwizanye ukuri kwinjira mu ikipe nk'iriya tutitaye ku mwanya ugiye gukinaho ni ikintu cyari cyoroshye oya ntago cyari cyoroshye ntago kwinjira mu ikipe nka Rayon Sports byaba ari mu gihe cyanjye cyangwa se uyu munsi cyangwa se mu kindi gihe cyari cyose cyabayeho ntago ari ibintu biba byoroshye kubera ko Rayon Sports ni imwe mu makipe akomeye mu gihugu ni ikipe yanye ikinisha abakinnyi bakomeye kurusha abandi si urumva rero kugira ngo winjire mu ikipe nk'iyo ngiyo ko ntabwo aba ari ibintu byoroshye ku bijyanye n'ikibazo nari maze gukurikira baganiragaho na bagenzi banjye bari aho ngaho abanyamahanga bafite ikintu bongera nibyo barakenewe ariko rero njyewe mfite ukuntu wenda nyuranya gato n'abamaze kuvugisha yaba ibyo Jimmy Mulisa yavuze cyangwa nibyo mugenzi umutumirwa wundi ufite aho ngaho amaze kubitanya yitwa Kabera yes Kabera sorry iyo abantu bagize ikibazo cy'abanyamahanga national debate nuko haba hari ikibazo gikomeye kirenze abo banyamahanga nge ntago mbona ko ikibazo abantu bagombye kwibaza cyane uyu munsi ari ukumenya niba kumva ko abanyamahanga bagomba kuba muri championnat y'u Rwanda cyangwa batagomba kuyibamo umubare bagomba kugira cyangwa batagomba kugira kuko yaba ibyangombwa the basics bijyanye no gutegura shampiyona neza bijyanye no gutegura amakipe neza yaba byari bihari ntabwo mpamya ko icyo kibazo cyakagombye kuba ikibazo nge rero numva ikibazo turimo dushakira igisubizo aho kitari abanyamahanga n'ubundi niyo umubare wabo wakongerwa bakaba batanu bakaba batandatu bakaba batatu ariko za basics zidafatika zidahari zituma abo banyamahanga baza bakajya mu makipe afite imikorere imiyoborere ifatika abo banyamahanga baza bakajya muri shampiyona iteguye ku buryo bufatika ntago mbona ko n'ubundi igisubizo kizaboneka so mu magambo makeya
ntago debate y'abakinyi b'abanyamahanga rwose numva ntago numva ishingiro ryayo mu bijyanye n'iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda uko uhagaze uyu munsi no cyangwa se no mu myaka 5-10 ishize uko umupira wacu uteye. Wenda ari cyo wena nanjye shaka kuvuga umupira ikiza cy'umupira buri muntu wese abafite opinion. Buri muntu wese abafite opinion ako tugiye muri reality nge nshaka kwibaza se nk'ubu ngubu umupira wacu umupira wacu karite y'umupira wacu imeze gute ugiye muri karite y'abakinyi bacu imeze gute iyo karite y'abakinyi bacu bajya gukina i Burayi abakinyi bacu bajya gukina muri Simba cyangwa uyu mupira wacu se uri muri attracting ba sponsors baze so dusubiye kuri cya kindi cy'abanyamahanga abanyamahanga ugiye gusanga akenshi ni nka solution kuri ibi bintu mvuze akenshi ujya gusaba umunyamahanga icyo gihe twakinaga umvaga umufana agiye kureba entrainement hari umubraziliye bazanye hari umukongomani ukina muri equipe nationale bazanye ugasaba imara attracting abo bafana kuza so ugasanga nabakinyi nabo bya bindi twaganiraga kuri njyewe no opinion yanjye icyo ngiye nshaka kubaza uyu munsi murango hari kintu avuze ngo kuki gishaka kuba a national debate ubwo no kuvuga ahisa tujyana muri Ferwafa ubwo no kuvuga inzego zifata ibyemezo muri football yacu ubwo ibyo byose bigiye bitangiye kutugarura murango abaye nkawe yaguramo debate ayijyanye ku rwego rwa babantu bafata ibyemezo ku rwego rw'abanyamuryango ba Ferwafa Frank sinzi uyu munsi deba irakenewe nkuko turi kubiganira hano mu kiganiro ariko se abantu bakeneye kwicara barebane mu maso bavuge bati mu byo dukeneye uyu munsi kugira ngo twavance umupira deba y'abanyamahanga irakenewe kubera yuko habayeho politike yo gusa nkaho bakurwaho burundu gukina muri shampiyona ubwo bihera ku makipe navuga yuko afite akurwaho burundu gute na bisa nkaho okay na si burundu ko bya ariko uri ubona tuvuge nka club ndavuga nka club bavuga yuko ifite ubushobozi buruta yandi ifite aba ibikombe biruta birusha ifite ibikombe kurusha andi makipe ngo ndavuga APR ujya kubona ifata icyemezo cyo gukinisha abanyarwanda 100% byanze bikunze n'aya makipe aterwa inkunga na leta cyangwa se aho afite ahura na leta mu buryo bugaragara nayo byanze bikunze yagomba kwikiza uwo murongo ndabivugira kuki impamvu kigomba kuba deba nuko iyo politiki yafashwe igiye kumara imyaka irenga 15 ifashwe ariko ugasanga umusaruro uri mutangwa niyo politike ni navuga ko ari ntaho kubera iki iyo ape ndimo kukubwira Rayon Sport yari amakipe amaze kurenga igitinyiro mu karere ubu ndavuga kumva APR yagiye gukina muri Uganda muri Kenya muri Tanzania i Burundi yari imaze kurenga izo mbibi isigara APR tinti muri Afrika yose yajya gukina na Zamalek yajya gukina na Santi Kotoko ni ukuvuga ngo Afrika isigara ari Afrika ijya gukina na APR ikagenda yikandagira kubera ko APR ikipe yakoze izina imaze kubaka izina mu mugabane wa Afrika hose iyo APR yose iryo zina yari APR irimo abanyamahanga n'abanyarwanda noneho rero gufata icyemezo cyo guhindura abanyamahanga bakabasezera kugenisha abanyarwanda iya APR yandi yavuye ku rwego rwa Afurika itinyo kivaho iza mu karere k'ibiyaga bigari na East Africa itinyo kivaho ihinduka APR isanzwe ariko ikigaragara nta kindi nuko iyo politike yo gushaka gukinisha abanyarwanda yareshwe ni ukuvuga ngo ntabwo yigeze igera ku ntego bayihaye icyo nshaka kubivugira nta kindi nuko ibigaragara mu Rwanda amakosa agiye akorwa ubundi avuga implementation yo gushyira iyo politiki byari byiza gushyira mu mashuri atuma abana biga umupira ariko ikosa ryakozwe ni ukuvuga ngo nuko usanga ni icyemezo byagiye bifatwa n'abadministrateri ubwo ndavuga abo bayobozi batabanje guha agaciro abatekinisiye ubwo ndavuga abo batoza abadite tekinike kugira ngo babereke uburyo ki wagombye gufata transition kuva mu banyamahanga benshi no kugabanya abanyamahanga hakorwa iki kugira ngo rwa rwego rukomeze kuba ku rwego ruri hejuru
ntihabeho iyo gap ngo umupira w'u Rwanda usubire hasi bitume abantu basa nk'aho bagira gute batangira kuwucikaho. Icyo nshaka kuvuga kindi nibagiye kuvuga ni ukuvuga ngo niba ushobora kwitegereza ukabona yuko abakinnyi b'abanyarwanda uyu munsi ngiye sinya ntinya kubivuga birambabaza cyane kubona umukinnyi nka Muhajiri nakinnyi umupira ndanawureba Muhajiri mpamya neza yuko nimwe mu mpano idasanzwe u Rwanda rwagize ariko iyo giye Muhajiri imitekerereze yiwe rwagize ko kuri kubishyira mu mateka u Rwanda kugeza niyo muri ubwo ndavuga Muhajiri utangiye kumushyira mu mateka ari mu Rwanda mu mpano u Rwanda rwagize kuva kera kuri ba Muvara Valens ba Jimmy Gatete ba Olivier Karekezi ba Jimmy Mulisa no kugera kuri Muhajiri uyu munsi nguvuga ngo Muhajiri urebye igihagararo cyo ni cyambere ugareba technique afite ariko ushobora gusanga ni Muhajiri ukiri umwana mu mutwe cyo cyaka bivugira nta kindi uyu ufashe Muhajiri mu myaka ye ukamugereranya na mwene wabo Niyonzima Haruna mu myaka ye Haruna yarakuze kuko Haruna yazamukiye muri abanyamahanga agomba kubanza kurwana kugira ngo umwanya ujya mu kibuga ariko Muhajiri yari wa wundi yumva ko akina muri APR yakina muri Rayon Sports yakina muri AS Kigali yakora imyitozo iminsi 5 neza cyangwa nabi muri 10 umwe azabanzamo icyo gihe ro hari abanyamahanga ntibyashobokaga kimwe ashobora gusiba entraînement cyangwa se agakora nabi bakamushyira kuri bench kuki baba abanyamahanga kuki bataba abanyarwanda beza batatuma akora icyo kintu oya abanyarwurugira tuvugisha kuri kubona izo mpano z'ukuri rwa Muhajiri kuburyo bona bamuhajiri 11 cyangwa se 15 bituma Muhajiri umwe utitwaye neza umushyira kuri bench tubwizanye ukuri izo mpano ntazo dufite bamwe mu bantu bagomba gutegura izo mpano uvuga ngo izo mpano ntazi hari turi kumwe n'umutoza Mbarushimana Abdu kocha uratwumva yes ndabumva neza sabe coach kabera aravuga ko hari ikibazo mu bijyanye n'abakinnyi badatanga concurrence no kuvuga nkuko muri sport dukunda kubikoresha kanyarwanda abanyarwanda ntibatanga concurrence nta competition iri hagati y'abakinnyi b'abanyarwanda coach nibyo koko urakoze ngira ngo ibyo kabera avuga nabwo abeshya biragoye ko buri ekipe nk'ikipe 16 zikira mu kiciro cya mbere buri ekipe yaba ifite umukinnyi umeze nka Muhajiri nta biragoye impamvu bigoye si yindi nuko ese abo ba Muhajiri baturuka he aha formation yabo ya formation yabo kugira ngo tugire ba Muhajiri benshi byibuze ekipe imwe ujye uyisangamo ba Muhajiri batatu birasaba ko byaturuka hasi nkuko dukunze kubivuga kenshi bituruka birasaba ko baturuka hasi hakabaho ama formation menshi hakabaho ama competition kuva mu bana batoya bikazamuka icyo gihe bigera ku gasongero umusaruro utangiye kuboneka ekipe zifite abakinnyi benshi b'abanyarwanda kandi bari ku rwego rwiza noneho byanasozwa n'abanyamahanga icyo gihe baza bakomeye kuko dufite n'abanyarwanda beza uzarebe nka APR cyagiye ari gifite politiki yo gukinisha abanyamahanga yari ifite abanyarwanda b'intoranywa bavanga n'abanyamahanga beza ugasanga ni ikipe ikomeye irajya ku ruhando mpuzamahanga cyangwa se uruhando rwa Afurika ugasanga n'abantu batanga akazi n'abantu batanga challenge muri ayo marushanwa mpuzamahanga sinumvikana namwe ho gato ko yaba wowe yaba kamera ndetse na Jimmy mwese muragaruka ku ikipe ya APRFC kubijyanye na formation uyu munsi hashize hafi imyaka 10 ikipe ya APRFC ihinduye politique igakinisha abakinnyi b'abanyarwanda ariko se kubijyanye na resultat iri local kugeza ubu ngubu nta kuva iyo politique yatangira kugeza ubu ngubu nta kipe ifite ibitego ibikombe byinshi bya championnat kurusha APR numvise bagenzi banjye ibintu barimo kuvuga kubona ko byari navugaga yuko umupira ni opinion twese dufite ibitekerezo byacyo nk'ukuntu bivuze APR imaze guhindura politike yayo bona ko iracyafite ya navuga yuko domestic dominance na n'ikipe ibatsinda ya gusa imaze gutwara ibikombe byinshi cyane ifite politike yayo
ako giye kuri wenda avuga ko kuri international level bimeze gute ahanga ni umuntu ashaka gutangira kujyagenga bakeneye abanyamahanga cyangwa babakinyi nabo bagomba kuzamura nivo ako ni bya binini natangiye mvuga yuko burya umukinyi kugira ngo azamure nivo ari factors nyinshi cyane factor ya mbere agomba kuba hari pool of players abakinyi benshi cyane bashobora gutanga competition icya kabiri hari abanyamahanga hakumunyamahanga ubuzanye expert ugiye kuza ufite ubumenyi wende umenyere championa ya kafu shakuza avuga ko bafite ibitego bingahe wenda afite igikombe yatwaye muri Kaiser Chiefs cyangwa muri Allianz so ibyo byo izo zose factors ugiye kuzi considering kuri nge mbona yuko turacyari hasi cyane turacyari hasi cyane ugiye kureba se aho bakinyi barahari benshi cyane ntago ari benshi abanyamahanga se bafite karite barahari ntago ari benshi none sinzi muri formation nongere ngarukeho funk ese abakinyi mu byukuri structure dufite cyangwa structure dufite zo mupira uyu munsi ziratuma abanyarwanda bacu bafite impano zidasanzwe cyangwa ni zisanzwe cyangwa se ziciriritse bibuka ko umupira ari cyo kintu kigiye kubatunga babikora nk'abantu baza aho bajya bamugana iyo ubona uburyo abana bategurwa uyu munsi ubwo ndavuga abanyere mu masade de formation yo mu mashuri y'umupira yatandukanye nibyo koko ubona nabo batekereza yuko umupira ugiye kubatunga kuko iki bigaragaza uzarebe nk'umwana ugiye uvuye muri academy umushahara asaba kugira ngo asinye contract muri club iri senior byerekana yuko we kuri we arimo aratekereza kubyaza umusaruro ubuhanga bwe cyangwa se imana yamuhaye icyo ni kimwe rero iki shaka kwerekana yuko ndashaka kongera gushimangira ikintu navuze cyuko habayo hagati abafata ibyemezo ngo ndavuga abadministrateur w'abayobozi n'abatekinisi ngo ndavuga abatoza abadirite technique ikibigaragaza nuko igihe bigitangira ubwo batangiye gufata gushyira amashuri y'umupira w'amaguru nibwo mu mateka u Rwanda rwagiye mu gikombe cy'isi cy'abatari imyaka 17 hari umwaka w'ibihumbi bibiri na 11 ni ukuvuga ngo aho ngaho rwose hari kugasongera ko umupira w'abakiri batoya none ushobora kwibaza uti noneho nyuma yaho ko bari bamaze kubona yuko iyo gahunda bafashe yashobye kubyaza umusaruro ufatika kujya kugasongero ntibagarukire muri Afrika bakajya mu gikombe cy'isi habuze iki kugira ngo habeho guhoza consistency ikibigaragaza kugira ngo ibyo bikunde byasabaga yuko habaho competition amarushanwa ahoraho atuma abo bana bakomeza guhura bagahatana kugira ngo bakomeze kuba ku rwego rwo hejuru igihe bakeneye kwitabazwa mu marushanwa atandukanye babe bari tayari ariko ujya kureba mu Rwanda usanga reba nk'isonga baraje bashyirwa mu isonga ibikipe ijya muri shampiyona ibikipe imwe iyo ureba ugasanga ukabona nka hari nk'ama academy nk'urugero nka sec ngenzi neza yuko urebye nka sec urebye umusaruro w'abana baciye muri sec aho bagiye bagera asec usanga yarahetse cyangwa asigaye ka makipe menshi kubera ko haciyemo abana benshi ariko si ureba asec uburyo bagiye bigenda ukareba munyandamutsa n'imbaraga ashyizemo kubyagiye mugendekera ese kuko habayeho ubushake cyangwa se politike yo gushaka gufasha abo bantu bashyize imbaraga zabo mu gushaka gutera inkunga cyangwa se gufasha abana kugira gute kuzamuka icyo ni kimwe rero niba ararurebye nka sec ubwo ni urugero nari ntanze hari n'izindi nyinshi cyane zitagikora kubera ko ushobora gusanga yenda hataba yo coordination cyangwa se uburyo bwo kubegera ni ukuvuga ngo aha handi abana bagombaga guturuka hagombaga kuba henshi ariko hagenda hagabanuka kubera ko hatabayeho uburyo bwagutse bwo gufasha abo bantu gutegura abo bana noneho icyo ni kimwe noneho n'ikindi rero hari abagiye bitwaza yuko hari abanyamahanga benshi abanyamahanga bakaza yenda batanakenewe icyo ngicyo cyose cyagiye kiba nibwira yuko iryo kosa ndishyira cyane ku bajyanama babo bayobozi bafata ibyemezo kuko abanyamahanga hari abaje mu Rwanda kuko bakenewe ubwo ndavuga umurundi mwiza umugande mwiza umunyekongo mwiza umutanzaniya mwiza abo ngabo umusaruro bagiye batanga twarawubonye ariko hari aho byagiye bigera abantu bakitwaza icyo kintu ubwo ndavuga abakomisiyoneri bagahita ikintu ati nabonye umukinnyi aha n'aha
nibuka yuko hari teme bakundiye kujya kunda gukoresha bakatubwira ngo hari kontineri yaje y'abakinnyi bavuye hanana none ubwo urumva ucyo kintu cyo kuza abanyamahanga bakaza muri ubwo buryo budasobanutse hakaza nko badakenewe niho byagiye biva biha nakwita ko biha imbaraga cyangwa se bigaha uruvugiro wabandi batashaka abanyamahanga bakabyitwaza kubera yuko hari abajya babikora nabi mwe nakubwiye kutumvikana n'abatekinisiye kugira ngo bari bo bahitamo abo banyamahanga bakwiriye kuza gukina muri shampiyona y'u Rwanda bigatuma rero babyitwaza kubera yuko hagiye haza mu buryo budasobanutse abadakenewe wakazamo n'ukuza n'abagiye bagubwe n'igihugu gukina ikipe y'igihugu n'ino bagahubwe n'igihugu mu buryo budakwiriye bikaza gutuma ha n'u Rwanda ruhagarikwa ndibuka muri 2012 cya Afrika 2017 kubera ko umukinnyi yakinishije amarangamuntu abiri. Ni ukuvuga ngo abanyamahanga uburyo bagiye baza byabaye bibi bitewe n'abagiye bagira mu ruhare. Ntabwo ari ikibazo cy'abanyamahanga ntabwo cyari ikibazo ahubwo abagiye babazana mu buryo budakwiriye niho byagitera ikibazo. Jimmy, hari ishusho ikomeye cyane tumaze kureba hariya hamwe cyangwa se twanavuga agasongero ku bijyanye na ekipe nkuru football yacu yagezeho ni muri equipe nationale hari ikibazo cy'abanyamahanga uyu munsi turi kuvuga muri shampiyona yacu cyangwa mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda umubare w'abanyamahanga ariko deba irongera ugasanga nkuko murango bivugaga iyo national debate abantu batangiye no kwijyana kwigarura kuri equipe nationale ku mateka ya equipe nationale n'ibigwi byayo ugasanga hajemo rimwe na rimwe confusion ntumenye ibyo ari byo umunsi turabitandukana gute turabitandukanya gute equipe nationale na championnat umunsi turi kuvuga kuri championnat yacu ese wenda tugarutseho gato kuri equipe nationale concurrence twavuga mwari mufite y'abakinnyi mu byukuri badafite inkomoko mu Rwanda baje gutanga umusada hari cyo yabafashije mwebwe muri iriya generation yanyu mwavuga ngo iki kintu muri club cyarimo tuki no muri national kiza kuzamo bigira icyo bidusigira urakoze cyane kankubwize kuri sabit kuri njyewe personally bunge ni mu ndavuga mukure umupira w'u Rwanda usubiye inyuma kuri njye byarambabaje cyane maka ari giye natakazaga umwanya bako ari umukinyi bazanye wavuye muri Cameroon usanga ugiye ku ruhande tangu ugiye kurumva ko arimo arakina hanze urimo arakina muri APR bamukuye arimo arakina mu Bubiligi araje utakaje umwanya hakari ibyiza twagezeho wenda ni ibintu badufashije so kuri njye at the moment iki kiganiro nimo kiganiro mwarimo gutanga ubona yuko ni ibintu bishaka gufasha wenda abayobozi no gufata decision ugiye kureba abanyamahanga ari karite bazanye ari byinshi cyane badufashije akwenda ngubu abana b'iki gihe iyi generation ari byo batazi umva ko nkatwe yani warakoraga kugira ngo urebe ukuntu winjira muri equipe nationale ugiye no muri APR ugasanga naho nuko bimeze nakazi akuri njyewe byaramfashije byaranyubatse ngiranga nkumva yuko bya binatanye nkubwira ko ari ibiganiro byabo wajyaga wumva ukumva ambisiyo zabo ukumva yuko nawe urashaka kubigeraho so ugasanga ibyo byose ukomparinze icyo gihe n'ubu iyi generasiyo ifite avantage kuko mbona ko politiki irimo irabafavorizing hakwenda nabyo bazi ntabwo bazi wenda ukuntu babikuye bakazana b'abanyamahanga akujya gusanga kenshi bituma abakinnyi baba comfortable sasa iyo baye comfortable bigenda gute ntabwo ushobora kwisonika yenda aho ngaho mfashe Jimmy muri sagatoya reka mpite nguha urugero rwerekana yuko abakinnyi bari bavuye muri ya championnat irimo abanyamahanga b'abanyarwanda beza uko bajyaga hanze bakitwara n'abavuye muri championnat y'abanyarwanda ari beza ariko atarimo abanyamahanga wahita kubona hanze uko bigenza reka mfate urwo rugero rwose cyane kubona nka Jimmy Mulisa ukabona Olivier Karekezi ukabona Bakatauti kujya ku mugabane w'i Burayi nta n'umwe wagiye ngo yikoze uyu munani atagaruka kubera ko bavuye amaklabu yabakinagamo babaga bavuga umuco wo guhatana ariwo bakuriyemo ariko ndibuka ikintu kimwe ibintu byambabaje cyane ndibuka muri 2017 niba nibuka neza nyuma ya sekafa yabere mu Rwanda nibwo Ombalenga Iranzi
ndetse na Rashid Karisa bagiye muri Belarus niba nibuka neza ariko reba kujyayo na Slovakia eh Slovakia voilà kujyayo bakikoza arabakinyi bavuye muri Sekafa bameze neza cyane na muri Shane bameze neza cyane ariko kujyayo bikojejeyo babaragarutse reba n'ikibazo cy'amuhaje navuga nyine ni kuvuga ngo karite umupira barawufite ariko mu mitwe yabo ntago baciye hamwe bagomba gutyazwa nkuko baje muri sabaje batyazwa wabona umwanya babanje kubikora mu club yabo nino bumve yuko ibyo bagiyemo kujya hari iburayi ntago ari imiteto ngiyo mu Rwanda ni kuvuga ngo baje muri sabaje ndaga guteta byara bashizemo bakajya hari ya bakomeza uko umucyo bavuyemo ariko abina hangaha bavina hangaha aziko muri 11 ari bukinemo byanze bikunze kwera ubuhanga bwe yagira hari agasanga nta miteti hari hari ubahanganye bashobora kuba banganye ubuhanga cyase anarusha ariko uburyo bitwara professionalism hanze y'ikibuga ugasanga buri hejuru ugasanga kibesha byo bakishwa ni no kwihangana ugasanga nta no kwihangana bagira kwera ko inaha mu Rwanda ari kwibere akumva yuko ah niba byanze nakwisubira mu Rwanda nyine muri APR nyine muri sport munye muri police nongere impembwe akumva ko bihagije kuri we mura mukanya wavugaga kubijyanye na formation ese koko a la base abakinyi bacu mukanya nabazaga kukijyanye no kubategura dusubiyeho inyuma gato amwe mu makipe makuru hano mu Rwanda by'umwihariko ikipe ya PRFC ndetse na police bafashe politique yo guha amahirwe abakinyi b'abanyarwanda ijana ku ijana mu gukina no kuvuga 100% abakinyi b'abanyarwanda cyari cyemezo cyiza cyari cyemezo gikwiye ubundi in principle icyemezo giha ubure ubushobozi abana b'igihugu mu gutanga umusanzu mu gutera inkunga ibikorwa bifiteho bihuriye no guteza imbere igihugu icyo cyemezo nta muntu wakagombye kugihinyura kubera ko igihugu kiwakwa n'amaboko y'abana bacyo so igihe utabashije igihe wakoze ibintu bishoboka byose kugira ngo ufashe abo bana b'igihugu gukora ibyo bagomba gukora ibyo ni ibintu byakagombye gushima gusa wenda ngarutse gato ku byo Frank yakunze gukomozaho ndumva hari ahantu yaje kuvuga ko ibijyanye n'uburyo icyo cyemezo cyafashwe cyangwa cyashyizwe mu bikorwa bishobora kuba bitarakozwe uko byagomba gukorwa bikaba byarabaye impamvu yuko icyifuzwaga kitagezweho so icyo rero nanone kiragaruka ku ngewe kuri ya point na making ze dutangira kuvuga mvuga nti ikibazo ntabwo ari ukubura kw'abanyamahanga muri shampiyona y'igihugu ikibazo ntabwo ari uko abanyamahanga tubongera cyangwa ikibazo suko ikibazo cy'abanyamahanga kiba national debate ikibazo kiri ku miterere y'umupira w'amaguru mu gihugu cyacu uyu munsi so igihe abantu batari bumva icyo kintu ndibaza ko nizo nzira zindi bashaka gushakisha cyangwa bashaka gukoresha zaba ari inzira zo gucibusamo ntabwo zatugeze aho tugomba kugera abanyamahanga batanu niba ari uko bavugwa ese ubundi hashingiwe abantu bashingira kuki bavuga ngo umubare uyu n'uyu ese hari ubushakashatsi bwakozwe ku buryo bugaragaza ko kuko gusubira inyuma kwa shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda gusubira inyuma kwa makipe y'umupira w'amaguru mu Rwanda gufitanye isano no kubura kw'abanyamahanga ibi ntibyaba ari speculation dukora gusa ariko hatarabayeho ukwiga gufatika gutuma abantu bagaragaza ko kuko ikibazo nyirizina ari cyo ngicyo ibyo rero nibyo ngiye nkomeza kwitsaho mvuga ngo hari basics tubura tudaha umwanya tutubakiraho zituma dushobora kumenya ibisubizo by'ibibazo dufite mu buryo bufatika wenda nsubiye inyuma gatoya impamvu wenda natandukana cyane wenda nibyo mugenzi wanjye Jimmy yavuga cyangwa Frank yavuze nuko wenda tunaturuka no muri generasiyo zitandukanye njyewe muri generasiyo yanjye ndetse na generasiyo zambanjirije izo nakuze ndeba mu mupira w'amaguru mu Rwanda nta kipe yagiraga
abanyamahanga bakomeye kurusha abanyarwanda. Yes, ikipe yabaga ifitemo abanyamahanga, ariko buri kipe yabaga ifitemo abanyarwanda ikipe yubakiyeho. Nuje muri mu kipe nka Mukura urasangamo abantu nka batigana barunuya bangiriho nsanga barutayisire. Yes, habaga hari ndamage, ariko ugasanga iyo kipe ifite abanyarwanda yubakiyeho. Nuza muri Rayon Sport nge nakuriyemo yabage yari ifite abakinnyi nka ba Chrysostome, yari ifite abakinnyi nka ba Bayingana muri generation yange. Twari dufite ba Misiri, ba Batista, ba Ronge. Yego, twaga dufite abanyamahanga nka ba Min Commissaire ba biri baje kuza nyuma. Nuje muri Kiyovu Sport ni kimwe yabaga irimo abakinnyi b'abanyarwanda yubakiyeho. So izi generasiyo zacu zaje kuzanya zavuma ahangaha, mbona hari ikibazo cyabayeho cy'uko abanyamahanga barushije intege, barushije bagize akama, bahawe agaciro karenza k'abanyarwanda mu makipe, bituma n'abantu uyu munsi ariko batekereza cyane, bumva ko ahantu hatari abanyamahanga bidashoboka ko ikipe umupira wakinwa. Icyo kintu rero ni ikibazo gikomeye cyane kijyana n'imyumvire y'abantu. Igihe idahindutse, ndakubwiza ukuri, ntabwo bizatworohera ko twubaka umupira w'u Rwanda kuko nk'uko tugomba kuwubaka. Ahantu hambere mu buzima umuntu ahabwa intebe kuko ayikwire ni muri siporo, ni merite, ni icyo ushoboye gukora, by'umwihariko muri football. Murangwa, ndagira ngo wenda Jimmy Mulisa, mwembi mwakina ikipe y'igihugu, aba banyamahanga Murangwa avuga ngo bahawe intebe, bahawe agaciro, barakihaye cyangwa nuko mu kibuga bashoboye? Abanyarwanda barashoboye bakima umwanya muri isi? Oya, ibyo uvuga ubona ko barabimeritaga, kandi ubonye n'abanyamahanga bazanye ari byinshi badufashije, ari support batanze irango twikarifya, nuko twitwaye turi muri kane. Support yabo iragaragara, nta muntu wayishidikanyaho. Ako wenda ibyo Muranga arimo kwinsistaho ni ibintu byumvikana, ako du comparing turi rating ku bindi bihugu. Njye nshobora kuguha example yo muri Japan. Ugiye kureba umupira wa Japan, Japan yigeze kwirukana abanyamahanga bose, barabirukana umva ko hari wuzuyemo abanyamahanga ba complaining. Nyuma y'imyaka ibiri Japan iravuga, oh, twaribeshye, bahindura strategy bazanye, bavuga sasa turashaka kuzana ba banyamahanga bafite karite. Ni nk'ukuntu ushobora kujya mu institution itandukanye, wenda RBA ni mwabura wa mutekinisi ushobora kuza uzi gukoresha kamera kanaka akaza agafasha abandi. Iyi niyo reality. No mu mupira nuko bimeze. Kugira ngo uzane ya karite y'umunyamahanga, ushobora kujyamo ugasanga mugiye gukina confederation agutsina ibitego bigeze kuri bitanu bigwaye qualification. Cyangwa hano mu Rwanda arimo arasunika abandi ahandi bakinnyi, cyangwa arimo aratractinga ba bafana murashaka kujya kureba iyo kipe yazanyiwe mu kinyi. Reka mukanya gato tuze kureba mu byukuri abanyamahanga uyu munsi dufite bafite ihe kalite, nuhe musaruro batanga mu makipe barimo uyu munsi, amakipe atabakinisha yo umusaruro wayo nuwuhe uyu munsi, ese ejo hazaza ho umupira wacu w'amaguru koko umubare w'abanyamahanga mu maclub yacu urakenewe? Reka tugaruke mukanya gato tubanze dukurikire ubutumwa, by'umwihariko muri kino gihe murabizi hari icyorezo cya corona virus cyangwa se covid 19, ubwo hari ubutumwa bwayo ndetse tunatumikire aba badutumye iwanyu. Mukanya rero nababwiraga ko hari amakipe mu gihugu by'umwihariko arangajwe imbere n'ikipe ya APRFC yahinduye politiki mu myaka hafi icumi ishize. APRFC yafashe icyerekezo mu mwanzuro wo gukinisha cyangwa se guha amahirwe abakinnyi b'abanyarwanda, ariko abakinnyi b'abanyarwanda nuhe musaruro bahaye iyi kipe hano imbere mu gihugu ndetse
no mu yandi marushanwa mpuzamahanga ikipe ya PRFC yitabira. Ariko nyuma yo gutwara igikombe uyu mwaka cya championnat, chairman w'ikipe ya PRFC ni Lieutenant General Mubaraka Muganga, ni chairman w'ikipe ya PRFC, afite icyo yabwiye itangazamakuru ku bijyanye no gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga, icyo ubuyobozi bwa PRFC bubitekerezaho, ndetse n'icyo APRFC itekereza ku bakinnyi b'abanyarwanda n'amarushanwa bagaragaramo. Ariko twe nka APRFC twafashe umurongo dukinisha abana b'abanyarwanda. Twagera rero mu kujya gusohoka ku ruhando rundi rurenze urw'u Rwanda, ugasanga abantu abakunzi abafana barabatariko impamvu mutakuye mu rugero rw'Urumahia, nuko aba banyarwanda mwarabatetesheje nta kintu kibakurura ngo bavuge ngo nabo bagiye guhatana. Bati wenda mushyizemo n'abantu babiri batatu hari icyo byahindura bikongera competition, tukavuga tuti ibyo ni ibintu twatekerezaho. Aramutse ari ukubashyira mu ikipe ngo bakine iyo yo hanze nirangira basubireyo, wenda dushobora kubyemera. Hari amarushanwa menshi niyo azaduha igipimo, nitubona batazamutse uko tubyifuza ubwo tuzemera kubera iryo rushanwa, nibiba ngombwa dushaka umukinnyi umwe babiri bakora difference. Ariko turavuga ko nta nyungu ku Mavubi, nta nyungu ku mupira w'u Rwanda, ariko bitabujije ko abandi bo babikora, cyane ko twebe duha n'uburyo bwo kugira uko twipima. Komeje dutya tubona aba banyarwanda ibi byose twabahaye batarenga iyo ntambwe ngo batuganishe aho twifuza, ubwo bazaba badusunika mu gutekereza gushaka abanyamahanga. Ariko ari byo bifite ingaruka nini, kuko bashoboye kudufasha bakadufasha urwo rusaku ruvuga ngo abanyarwanda baya stade misire ko dukinisha abanyarwanda, ubwo natwe twajya nko mu yandi makipe gushaka abanyamahanga, kandi sibyo twifuza. Ariko muri politiki nuko dushaka kurenga ibyo ngibyo mu stade misire tukajya kuri hashoka. Lieutenant General Mubaraka Muganga ni chairman w'ikipe ya PRFC. Mulisa, ikipe ya PRFC ni ikipe wakiniye. Hari ubutumwa busa nkaho bwihishe mu mvugo ya Fande Mubarak, ni nkaho hari ikintu arimo kwanonsa cyangwa se ubutumwa agenera abakinnyi b'ikipe ya PRFC by'umwihariko abakinnyi b'abanyarwanda. Muri abafana nanjye nunge muri abafana, habayeho kwirara koko kw'abakinnyi b'abanyarwanda, hari comfort zone bagiyemo muri PRFC. Ngo umvishe chairman w'IPR bino arimo kuvuga ni nk'ukuntu ashaka kubaha second chance. Ngiye nuko nimo kubyona nka second chance ashaka kubaha. Iyo utanze second chance, amahirwe ya kabiri nuko ya mbere umva ko nk'ukuntu abivuze amavuga ko bashate ko umva ko ni kwa kundi bashako bareba ikintu bigaragaza nyine ura rusaku rw'abafana ko bashaka kubaza n'abanyamahanga. So kuri bo ari byo bakoze. So ni side y'abakinnyi nabo kwigaragaza nyine ko decision y'ubuyobozi yafashe ko ari decision nziza bakomereza. So no kuvuga ko nibongera wende iyi chance bikanga ko bashobora no gusubira muri ya gahunda nyine y'abafana pressure barimo kubashyiraho ko bifuza ko bahagarura abanyamahanga. Nuko mbibona. Umutoza Abdul Mbarushimana, uratwumva Abdul? Ndumva Abdul ashobora kuba aducitse. Frank, mu kanya wumvishe ibyo Afande Mubarak avuze, hari second chance cyangwa amahirwe ya kabiri, mugani wa The Ben ngo amahirwe yaba ari aya nyuma bahaye abakinnyi b'abanyarwanda mu ikipe ya PRFC, nibyo koko amahirwe bahawe ntibayabyaje umusaruro? Kuri jyewe umuyobozi nkuriya ntabwo yahita avuga yeruye ku kintu kitaraba bataratangaza mu buryo buri official. Urumva ko imvugo ye ifite agaciro gakomeye cyane iyo avuga ku ya PRFC. Ariko kuba atinze kwerura akavuga yuko nubwo atari ku buyobozi bubishaka, ariko bibaye ngombwa bakwitabaza abanyamahanga bakora difference. Birasobanutse. Ntabwo yabivuga rero ari ibintu batekereza, ahubwo kuri jyewe ni ibintu bajya gushyira mu bikorwa, kugira ngo barimo gushyira ahubwo imbere y'abakinnyi b'abanyarwanda, barimo kubatereka imbere yabo responsibility zibategereje. Kuko kuri jyewe turetse kubeshya ntitubwizanye ukuri, amahirwe
abakinnyi b'abanyarwanda bahawe kuri yewe nta kindi mbona bakongeraho igiye n'ikindi imyaka 15 n'imyinshi umusaruro twabonye yuko ari ntawo kubera yuko iyo badafite aho bahatana nabo barirara ndafuka rwose iriste ndende cyane ngo nyine nafashe uri hejuru buryo buri technique uri hejuru ndavuga mu mpano yahawe ngo navuze muhagiri ariko amahirwe ni igihe imyaka 15 n'imyinshi abagiye bagenda bakikoze bakagaruka izina rya Star Domicile gustosha kuri hinduka iyo APR kongera kuba ya club isohoka igiye muri Afrika gatitera nkuko byahozeho mu myaka yashize kuvuga ngo nta kindi kibikora nuko babana abavana abanyamahanga beza apana kuzana za continent ngo n'umunyamahanga gusa yende bashatse bashona critere kuvuga ngo umunyekongo umugande ukiraho ngaho ese ubundi uburyo abanyamahanga mu myaka vuba hano baje muri championnat niyo politiki ijya guhinduka ese bwari bwo ubwo buryo bwabwo nta ntibwakemanga haje mu kwabiza nawo urugero imvugo yavugaga ngo haje kontineri y'abakinnyi iyo mvugo yagiye kuza hamwe hazaga abakinnyi kaza tugeza ko bakina mu kanagera mu kibuga mu APR yazanye ko abakinnyi bayo ba Brazilie kaza tugeza ko bona mu kibuga kahiba no muri Espagne bibaho ariko ubwo urumva ko mbere abazanaga abakinnyi kubera inyungu yo shene birumvikana iyo shene yozana abakinnyi n'inyungu abakomisiyoneri harimo inyungu y'amafaranga birumvikana nje niba nkungiye sabiti mbono ushaka abanyamahanga cyane nka kugera yuko umunya Nigeria mfite yo mu Cameroon ukanyishura ukamwishura nkabona komisiyo yange naza akaguhombera nje nabona nyo amafaranga yange ariko umva haje ukiritira kavuga ngo kugira ngo umukinyaze muri APR nkurugero cyangwa muri Rayon Sport agomba kuba akina nibura nko mu kipe y'igihugu yabatanyije imyaka 17 cyangwa se mu kipe batanyije 20-22 n'urugero yabakarusho yenda akaba akina mu kipe nkuru iyo kriteri kajyaho nta munyekongo ukina mu kipe y'igihugu mu Uganda cyangwa mu Tanzania cyangwa mu Kenya ukina mu kipe y'igihugu wazanga guhombere kuko wafite urwego wagezeho ariko ubwo urumva ko abagiye baza katutazi niyo baturutse tudafite protase profile zabo ariko ubwo urumva hajeho kriteri akavuga ngo kugira ngo umukinyaze gukina mu Rwanda ari umunyamahanga agomba kuba akina mu kipe y'igihugu mu gishoro bitandukanye iyo kiba kriteri cyaba ari ikintu cyiza kuko ntawaza kutubeshya icyo gihe haba hari urwego wagezeho kandi abantu banamubonye akina pana kuvuga gusahuzanya umunyamahanga Franka reka none uwo umunyamahanga APRFC nizo kriteri wenda ashyizeho umunyamahanga ukina muri national umeze gutya wose umunyamahanga buri nukuvuga ko si APR gusa iri kumubona n'umukinnyi uri capable cyangwa se ushobora kurambagizwa n'andi makipe wenda ku mugabane wa Afrika now iyo ni APRFC igiye kwipasa uwo mupira wenda inafitiye ubwo bushobozi Jimmy tugaruke muri rusange hano turi kuvuga championnat yacu umupira wacu ntago ugizwe na APRFC gusa ko abandi nabo bari muri uwo mujyo rimwe na rimwe ugasanga amikoro n'abanyarwanda biri kubagora kubahemba nabo bagashaka abakinnyi b'abanyamahanga biraza kugenda gute reka wenda mbasangize experience aho nagiye munacha akina tubwe nk'umubiriki mubirije kugira ngo bemeze ko Jimmy Maurice agiye gukina mu ikipe kanaka federation ibigira mu ruhare ifite na criteria yabo babyumva ari percentage bagomba kuma njewe cyagushyeho nk'amafaranga tuvuge njye bagiye kumemba 10,000 by'amayero akujya gusanga kuri market y'isoko uriya mukinnyi w'umuroko bamwemba 4,000 ariko 4,000 so mini ujya kuzana Jimmy agomba kuba ari exceptional kuri wa mukinnyi w'umuroko federation ibigira mu ruhare ugiye kujya muri mu Buholandi o pourcentage iri hejuru urabyumva so meaning wa mukinnyi niba ari umukinnyi ugiye kuza muri etense federation ibigira mu ruhare navuga sasa uyu mukinnyi se afite iyi niveau yakinye muri RwandaTV nk'ibyo yavugaga yakinye muri Olympic team yakoze ibi nibi baba bishaka ugiye no muri Asia nushaka kujya gukina muri Asia utari umukinnyi muri division ya mbere muri Malaysia kugira ngo ukine ugomba kuri umunyamahanga ukina muri division ya mbere yariyo yose so bakareba uyu muntu CV imeze gute ari ibintu agiye kongera championnat yacu
So ibi byose iyo kritira ukuntu ifasha kuzamura nivo y'umupira mu gihugu. Bambwiye ko umutoza Abdou Mbarushimana ari ku murongo. Coach, uri kutwumva? Coach Abdou? Yes, yagi ndabumva neza. Coach, turi kuvuga umubare w'abanyamahanga cyangwa se abakinnyi b'abanyamahanga mu makipe, twavuze amakipe makuru nka PFC, uyu munsi ifite ubushobozi bwo kugura umukinnyi n'ibindi bigugu muri Afrika byagura ikanamuhemba mu by'ukuri bidahungabanyije budget ya PFC cyangwa se imibereho y'abandi bakinnyi. Coach, utoza ikipe ya Bugesera FC uyu munsi, ariko urumwe mu batoza bazwiho gutegura abakinnyi bato cyangwa se guha amahirwe abakinnyi bakiri bato. Ariko nanone ku rundi ruhande uri umutoza nanone ukinisha abakinnyi b'abanyamahanga, ntutinya gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga. Coach, ni gute ujyanisha ibi bintu bibiri, guha amahirwe abakinnyi bakiri bato, ntukunda abakinnyi bashaje, ukanafungura umuryango ku bakinnyi b'abanyamahanga? Kuki udafata kimwe? Oya, ntabwo wafata kimwe. Kuko dufite amategeko tugenderaho, nimba twemerewe abanyamahanga batatu wenda ubu nibwo bisa nk'ibishobora guhinduka, ariko nabwo ni rumazi, ntabwo itegeko riratorwa, wenda tukaba twakinisha batanu, ubundi twari twemerewe batatu. Urumva rero ntabwo ushobora kuvuga ngo ngiye gukinisha abanyamahanga gusa, cumi n'umwe bari abanyamahanga, kuko itegeko ritabikwemerera. Hanyuma nanone hariho igihe ureba ukareba kalite ufite z'abanyarwanda, ugasanga ni ngombwa ko washaka abandi banyamahanga bijyanye na kalite ukeneye, bijyanye n'icyo ubakeneyemo, kugira ngo baze bunganira b'abanyarwanda usanganywe. Urumva polisi ishobora kuvuga iti twebwe tuzajya dukoresha abanyarwanda gusa, APR ikavuga iti twebwe tuzajya dukoresha abanyarwanda gusa, ariko wajya kureba kuri Bugesera ugasanga ntabwo ifite ubushobozi bwo kujya kurwanira umukinnyi na APR, ntabwo ifite ubushobozi bwo kujya kurwanira umukinnyi na polisi. Kuki utaguma ku banyarwanda ufitiye ubushobozi, Coach? Oya, ntabwo erega buriya, reka nkwereke urugero. Ushobora kuba ufite umukinnyi w'umunyamahanga ushobora kugera ku rwego rwa muhadiri, wenda uwo mukinnyi rero bijyanye n'uko abanyarwanda kenshi, nk'uko nigeze kubivuga mbere itumanaho ritaranengwa, urasanga uwo mukinnyi uri ku rwego rwa muhadiri w'umunyamahanga, ntabwo igiciro cye kiri hejuru nka muhadiri. Bijyanye n'uko ba muhadiri, nk'uko nabivuze nyine, ni bakeya, igiciro cye kiri hejuru kuruta wa munyamahanga bari ku rwego rumwe. Niyo mpamvu rero unyuzamo ukitabaza na wa munyamahanga, cyane ko utazamuhemba miliyoni. Nimba avuye Bujumbura yahembwaga amanyarwanda 1,000,000, n'umuzana hano ukamukubira kabiri, ntabwo azishima gukinira mu Rwanda. Urugero naguha, niba muri Rayon Sports twari dufite umukinnyi nka Cedric Amisi ntabwo yahembwaga ibifaranga byinshi, kandi yari umukinnyi mwiza uri ku rwego rwo hejuru, yarabigaragaje. Urumva rero ntabwo ushobora kuvuga ngo ndagira abanyarwanda gusa, kuko abeza ntufite ubushobozi bwo kubatunga cyangwa se ntufite n'ubushobozi bwo kubagumana, bijyanye n'uko ari n'abakeya. Urugero hano muri Bugesera Baka yakoze shampiyona nziza, abandi barabibona, yari agifite amasezerano ya Bugesera baramugura. Ntabwo nabirwanya kuko ni iterambere, yaba kuri ekipe irungutse, yaba ku mukinnyi arungutse, ntabwo rero wabirwanya kuko ni iterambere. Ariko ubundi abo bakinnyi bari hehe b'abanyarwanda ngo ekipe zibakoreshe bonyine ijana ku ijana? Ariko nta nubwo bibaho ko na Murangwa ibyo arimo avuga ari mu Bwongereza. Ubu se ntabwo abona ko Kevin De Bruyne ntakenewe se muri shampiyona y'Abongereza? Ni urugero nari mfashe gatoya. Ntabwo bisobanuye ko wakoresha abanyagihugu gusa, wenda ahubwo harebwa uburyo kibinjira mu gihugu, ariko abanyamahanga ni ngombwa muri shampiyona yacu. Icyo nkubaza rero mu bakinnyi, ibyo aribyo byose, hari amakompartiment atandukanye mu kibuga, hari izamu, hari ba myugariro, hari abakinnyi bo hagati,
hari n'abasatira cyangwa se barutayizamu. Kocha, uyu munsi mu byukuri tubwizanye ukuri ku isoko ryo mu Rwanda, muri formation y'abakinnyi bo mu Rwanda, ni hehe koko hakenewe abakinnyi b'abanyamahanga? Ni mu izamu ni hagati, ni hehe muvuga ngo hano abo batatu nemerewe cyangwa batamu bazanyemerera hano kanyarwanda ntago ishoboye? Oya, byose biterwa n'uko ekipe yawe yubatse. Ari giye ubaka ekipe yawe ugasanga nta munyezamu ufite, kandi wareba ku isoko ry'abanyagihugu ugasanga nta munyarwanda uhari wishimiye. Umunyarwanda uhari arahenze, dushobora kumubona. Icyo gihe se kuki udashobora gushaka umunyezamu w'umunyamahanga? Nta tegeko rihari ritubwira ngo dukinishe abanyezamu b'abanyarwanda gusa. Ariko muri rusange ugiye kureba departement bikenera abanyamahanga cyane ni departement ya barutayizamu, kuko ntabwo dukunze kubagira beza. Ni nayo mpamvu usanga kenshi na kenshi muri shampiyona yacu abameye ribiteri bayo baba ari abanyamahanga. Murisa, kuvuga wenda kuri iyi question mubajije, ari research maze igihe nkora nk'umutoza umva ko narayikoze, ari ibyo nagiye kwiga ngira ngo nabyize mu Budage. Nabonye ibintu bakoze bakora research yabo bashaka kumenya ahantu ubona ko bari point for tuvuge hagati inyuma n'imbere. Nkora research ku bakinnyi bacu b'abanyarwanda, ujya gusanga defensively dufite abakinnyi bashobora kujya gukina hanze hagati, nabyo birangaho ni nka 40%, ariko defensively ni nka 60%. Ugiye muri attack byo biri wasi, nta bataka dufite. Ugasanga iyi ni role igomba kujya muri technical department barebe ukuntu bayi develop. Ariko ugiye kureba abakinnyi bacyo ba defense bari kuri nivo yo kujya gukina hanze, uzarebe abakinnyi bacyo benshi cyane bajya gukina hanze basucceedinga n'abahe naba defense. Sinzi impamvu, ako ni ibintu biri nacyo. Ya gusanga defensively dufite abakinnyi beza bashobora kujya competing kuri international market. Mura, wowe uri mu Bwongereza mu kanya coach Abdiaoze anabigarukaho, iyo urebye muri rusange mu byukuri ahandi bigenda gute, ese koko niki gikenewe uyu munsi kugira ngo tumenye abo turibo, abo banyamahanga dukeneye bakenewe hehe, turabishyira kuri Ferwafa nka institution, turabishyira ku banyamuryango muri rusange, turabishyira kuri ministeri ya sport, responsabilité ni yande, inshingano ni izandi uyu munsi? Reka mbanze mvuge kucyo coach Abdi yaravuze, yaratanze urugero rw'Ubwongereza. Nagira ngo wenda ngerageze guhuza ibyo turimo tuganira, ibibazo by'umupira w'amaguru mu Rwanda, imiterere yayo n'imiterere y'umupira w'Abongereza, cyangwa n'ibibazo umupira w'Abongereza waba waragize cyangwa waba ufite uyu munsi. Twese turabizi ko Ubwongereza bugiye bumaze imyaka 55 butagira ahantu bugera ku rwego mpuzamahanga ku ikipe y'igihugu yabo. Nyamara Ubwongereza bumaze imyaka irenga 25 buyobora shampiyona y'umupira w'amaguru ku isi. Ni ukuvuga ngo guhuza ubwiza bwa shampiyona n'ubwiza bw'umupira w'igihugu muri rusange, rimwe na rimwe ntago ari ibintu biri straightforward. Ntago wasobanura ukuntu ishampiyona y'Abongereza ariyo shampiyona ikomeye ku rwego mpuzamahanga mu myaka 25 irenga, nyamara muri iyo myaka 25 ikipe y'Abongereza ikaba itari imwe mu makipe yitwaye neza ku rwego mpuzamahanga. So icyo bishaka kuvuga ni iki? For a long term
igihe kirekire abongereza bakoze ikosa dusa nkaho natwe turimo tushaka gukora cyangwa turimo dushaka gushyira imbere bakoze ikosa ryo kumva ko iterambere ry'umupira wabo rishingiye gukomeza amakipe yabo gusa gukomeza champion bashaka abanyamahanga aburi kipe yigira abanyamahanga bakomeye amakipe arakomera champion iraryoha ariko ikipe y'igihugu irahazaharira ikipe y'igihugu ibura abakinnyi bahagije bashobotse bafite ubushobozi n'ubumenyi bwo gukina umupira nkuko umupira mpuzamahanga ukinwa ibi birimo bihindutse mu myaka 15 ishize nibwo abongereza basubiye inyuma bakareba bakavuga bati tiens hari ikintu kitagenda hari ibintu dukora bidakorwa nkuko byakagombye gukorwa abo bongereza uvuga ubwo ni FA Federation Mpira w'amaguru Association yes habayeho abantu baricaye cyane cyane ko muri ya championnat national y'abongereza iyo ifite uburyo iyoborwa bitandukanye nuko nuko wenda championnat haniteye championnat y'abongereza irigenga iyoborwa n'iriya Premier League so ariko FA ni ifite inshingano zo kureba iterambere ry'umupira w'amaguru mu rwego rwa rusange mu gihugu FA ni yasubiye inyuma iravuga ati tugomba guhindura imikorere tugomba guhindura ibikorwa byacu nibwo hatangiyeho programu ituma ibintu bijyanye na formation de base bishyirwa muri mu mikorere no mu miterere y'umupira w'amaguru mu rwego rwa rusange ayo ma club ategekwa ashaka gutera imbere ashaka gushyira gushaka abanyamahanga kugira ngo akomere asabwa ko mu byo akora hagomba kujyaho uburyo bugaragara ko formation de base muri ayo makipe igomba kuba imwe mu ishingiro ry'imiterere y'umupira w'amaguru wabo niho usanga amakipe hafi ya yose ubu mu Bwongereza afite za academy za centre de formation zo ku rwego mpuzamahanga ku rwego nk'urw'abafaransa bamaranye imyaka bafite urwego nk'urw'abaspanish bamaze imyaka bafite urwego nk'urw'abadanyi bafite abongereza ibyo nta bintu ntabwo babigiraga ni ibintu batangiye mu myaka itarenze 15 niyo mpamvu babona uyu munsi ikipe yabigira gute ikina coupe du monde demi finale ya coupe du monde ishize igakina finale ya coupe ya Euro irangiye ejo bundi ibyo bifite aho bihuriye niyo mpamvu nakomeje kwinsista mu mwango yes abanyamahanga ntabwo ari babi kubagira ariko nurangazwa nuko ikintu ugomba gushingiraho ari ugushyira imbere uruhare rw'abanyamahanga mu miterere no mu mikorere y'umupira wacu then turaba dufite ikibazo cyo kutamenya aho tugana ku ruhande rumwe urumva ikijyanye no gushyiraho league igenga championnat hakabaho na FA ifokasinga cyangwa se ijya muri izo politike zindi zose ni ikintu gikenewe uyu munsi iyo deba irakenewe hari urgence not necessarily ntabwo ari ngombwa cyane ko sinibaza ko iyo ari dushingiye ku byo turimo tuganira uyu munsi iyo yabibaye iyindi deba yabibaye iyindi topic altogether ariko ikintu gikenewe kandi na bagenzi banjye wenda nubwo tutakomeje kumvikana ariko usesenguye uburyo barimo bavuga ibintu urasanga tuvuga ibintu bimwe nka Frank yabisubiyemo inshuro nyinshi avuga ati uburyo abanyamahanga bazaga mu mupira wacu nubwo tuvuga ko hari icyo bawongeyeho ariko kuza kwabo byanabaye impamvu yuko umusaruro wabo utubatse umupira wacu ko wagombaga kubakwa ni naho haturutse iki ibyemezo byo kuvuga ngo iha abanyamahanga bahagari kuza gukina muri shampiyona y'igihugu ikibazo rero kiragaruka ku buyobozi shingiro bw'umupira wacu amakipe yacu ayobowe ate
ategurwa te na federation nationale iyobowe ite itegurite ibyo bizaba bidafite umurongo usobanutse ufatika kuvuga ngo abanyamahanga kuvuga ngo national ngo gushiraho league itandu yigenga kuvuga ngo ngo tuzana ba sponsorship. I am very very sorry ntago nibaza ko ibyo bizashoboka tutabanje gukemura icyo kibazo shinge. None wora propose iki ni iki kihutirwa uyu munsi kubijyanye n'aba niba ko turi kuvuga abakinnyi b'abanyamahanga amakipe akeneye koko se amakipe akeneye kongera umubare w'abakinnyi b'abanyamahanga niba ari yego nihe kategori n'uruhe rwego rukenewe bijyanye na mikoro yacu. Njyewe uko mbibona hakenewe radical changes mu miterere y'umupira w'amaguru wacu kandi izo radical change impinduka zidasanzwe impinduka zikomeye ntago zizahera ku bakinnyi impinduka zigomba guhera ku bayobozi igihe amakipe yacu agifite uburyo ateye uyu munsi mu mikorere mu miyoborere yayo ari nabyo bigenda bikagera muri federation. I'm sorry again to say it ntago bizatworohera kubona igisubizo kibibazo tuvuga dufite. So hakenewe rero ko abantu bicara abari mu buyobozi bw'umupira w'amaguru uyu munsi abandi bose bafite aho bahuriye n'uwo mupira w'amaguru bakagira bakarebana mu maso nkuko bakomeje hari abagenzi banze bakomeje kubivuga bakarebana mu maso bakareba ikibazo gituma umupira wacu ugenda usubira inyuma uko igihe gihise ni iki kibitera igisubizo cyabyo ni ikihe ntago nakubwira ngo igisubizo ngiyewe natanga ni iki ngiki umuntu abantu bagende babishyira mu bikorwa gutya no ibyo birasaba ko abantu badaboro bicara bakabiganiraho hakagaragazwa impamvu nyirizina zituma ibintu bitagenda ugomba kugenda niba kitabayeho ntabwo bizatworohera tuzakomeza duspekire Murangwa avuga ibingibi Jim avuga ibingibi Frank avuga ibingibi Audavine ariko nta consultation ifatika ituma ibyo bintu bishyirwa mu bikorwa ibyo bitekerezo bihurizwa hamwe icyo nicyo numva gikenewe kurusha ibindi. Frank umunyarwanda ni wavuze ngo ujya gukira indwara arayirata iyo ndwara mu Murangwa asa nkaho ari gushima ntago ashaka gutobora arabizi ko hari ikibazo ariko ari gushima ni nk'ikibyimba ari gushima. Frank domaho ndashaka ko domaho rushinge iyo ndwara ni iyi indwara ya mbere navuze nabiciyemo ni ukuvuga ngo igihe cyose habaho amakipe y'abantu aya academy hataraho competition ni ukuvuga ngo championnat atanze imyaka 15-17 ayo ma academy nta kintu amaze kuko abo bana ntabwo bari muri competition kuko ntabwo uzafata ayo ma academy ngo najya kushaka kwitabira irushanwa ry'abatanze imyaka 17-20 ngo batware muri hoteli nyinshi 5 bamara mu amezi 2 ngo bazavimo bajya muri competition kugira ngo bategure abatlete ntandi bategurirwa muri competition iki ni ikintu kimwe ruvuga ngo iyo platform y'abana igomba kubaho hakabaho champion ihoraho kuko abagiye biyamamaza inshuro nyinshi muri Ferwafa basanga ari ikintu bashyize imbere ngo bajye gutegushwa ry'abantu ugasanga ubivuze neza bose barabivuga niho birakwiye ko rero birakwiye ko noneho igihe batabikoze babibazwa nibibe gutegereza manda irangiye hajye habaho tuvugiye monitoring niba hashize amezi 3-9 habazwe za nshingano duhereye aho umusingi umupira w'amaguru yuko uko inde habazwe indubaza nde twize kubivugaho ni indubaza nde abanyamuryango ine assemblée générale ayo assemblée générale abanyamuryango wa Ferwafa bafite inshingano zo kubaza abayobozi bitoreye kuki badashyira mu bikorwa ibyo babemeye aho ngaho nge bituma nkunda gukemanga singe ntinya kubivuga bituma nkunda gukemanga aho abanyamuryango niba abanyamuryango assemblée générale icyiciro cya mbere abagwa president abayobozi b'amakipe icyiciro cya mbere icya kabiri amakipe y'abadamu bicara bagatorera abantu manda y'imyaka 4 bakabaha inshingano ABCD bazakora mu myaka 4 bakaba batari capable batari ku rwego rwo kwicara ngo babaze abanyamuryango ibyo babatoreye batakoze ngiye mfite ikibazo aho ngaho ubu birerekana niba iryo shyango ry'umupira w'amaguru mu Rwanda cyangwa Ferwafa iyo wowe gutyo nibibazwe bituma mbona yuko nabo bayobozi b'amakirabu nabo ari kubayoboye
kuko niba tuvuge badashobora kubaza abantu batoye ibyo bakoze kazi kuvuga ngo nabo bashaka kuba batemera kubazwa ibyo bemereye abanyamuryango babatoye kugira ngo bayobore ayo maclub yabo nduvuga ngo harimo ikibazo rwo kigomba guhinduka iyo myumvire ikagomba guhinduka abantu bakabazwa ibyo bakora nonongeyeho ku kintu cyashaka guhita njyanisha n'abanyamahanga bakeneye bakarite badusoza umupira w'amaguru amaclub y'umupira w'amaguru iyo munsi agomba gufatwa nk'anto prize cyangwa se campaign zijya z'umusaruro niba tuvugiye uguza abakinnyi abanyamahanga cyangwa se ugakora akademi kazamura abantu tiza kubagurisha ngo baza kubyarira umusaruro aho ntawo bitandukaniye nuko campaign zikomeye nk'uko afata score barirwa cyangwa se zindi ushobora gusanga cyangwa se za rege ushobora kuzana bazana umutechnicien umunyayisraeli baharimo abadage benshi kubera ko bafitemo ubushobozi bashaka yuko kuza gutanga kugira ngo babyaze umusaruro ayo makampani yabo rero kumva yuko amaclub niba bayakoze nka amaclub ashaka kubyaza umusaruro ntago bitandukaniye nuko zindi kampani cyangwa se ziyoborwa mu buryo busanzwe butandukanye hano mu buzima bwacu kandi n'ikindi nibumve yuko abana b'abanyarwanda bumva yuko ngo bagiye kwimwa amahirwe abana b'abanyarwanda bafite uburenganzira bwo kujya kugira gute gusohoka bakakina muri Congo bakakina muri Tanzania Kenya n'ahandi nkuko n'abanyamahanga baza gukina mu Rwanda Murisa wenda turimo turanasoza avuze ikintu gikomeye cyane hari abakinnyi b'abanyarwanda uyu munsi mu ma clubs manini hano iwacu by'umwihariko APRFC tukajyana no kuri police uyu munsi guhindura iyo politique kongera kuzana abakinnyi b'abanyamahanga turazizi realite zo muri dressing room umwiryano ushobora kuvamo we ni ibintu wanyuzemo ni gute wemera uyu munsi mukino wa APRFC yemera ko bazanye runaka koko ngiye kwicara kandi nari narabaye boss mu ikipe birakorwa gute kugira ngo ejo bundi ni habaho ibintu nk'ibyo ngibyo bakinye biyakire sizi niba nakwiyakira cyangwa se bahindura umuvuno mba nk'ukuntu bivuze wose uyu mukinyi atabonye iyo competition yajya gukina muri bya bindi aho bagiye muri Belarus cyangwa yajya gukina muri Belgique atanyuze muri ibi ngibyo abanze yitesting arebe uko bimeze not possible numvishe bagenzi wanjye babivugaho ari ibintu bigomba guhinduka ako njyewe ari inama nshaka kugira wenda abayobozi bacu umupira no gukopera nk'ubu ngubu dufite amahirwe y'ukujya gukopera ntago ari kure cyane dushobora kujya gukopera muri Patriot basket ugiye kureba Patriot ibintu irimo gukora twese tugiye tukajya muri stage bwe tugiye kwiga babigenje gute babikora gute yaba ari modo nziza ishobora gufasha siporo yacu nge ni igitekerezo cyane kumva ko ibyo Patriot irimo gukora ya basket iyo kuzana abahashyi tubyite gutyo ntago ari ibyo we nako njyewe kuzana abanyamahanga bashoboye yes ugiye kureba basket abanyamahanga bashoboye apana bahashyi yes nge nicyo gitekerezo nshobora gutanga ngo sasa turebe ku dukopera tujye muri Patrioti mubigenza gute muri club ugiye no muri basket yabo ngira ibintu byinshi cyane barimo gukora byiza cyane urabona ko ariza camps barimo gukora harimo baraza batoza abana harimo bona ko ari ibintu biri ku murongo so no mu mupira tugiye tugakopera ibyo barimo gukora ari ikizere yuko umupira wacu nawo watera imbere ngayo nguko rero kubijyanye na deba abanyamahanga ndakeka ko byinshi deba ni nyinshi reaction ni nyinshi z'abantu twizere uko icyakorwa cyose tutitaye kukongera umubare w'abanyamahanga tutitaye kugabanya ariko se ni iki mu byukuri kiri gukorwa kugira ngo yaba umunyamahanga uzaza aze ari kalite azanye ari indi nyongera agaciro azanye ku mupira wacu w'amaguru ariko ibyo byose umunyarwanda ni wavuze ngo akimuhana kaza mvurehese ubwo rero reka nshimire mwe mwese twabanye mpere kuri Murangwa Eugene twari kumwe mu Bwongereza wakoze cyane Murangwa kuri contribution yawe wakoze sabiti na
kudufashije mu kiganiro. Tunashimire umutoza Abdoum Barushimana nawe twabanye ku murongo wa telefone, umutoza w'ikipe ya Bugesera FC. Reka nshimire Frank Kabera, Romeo ndetse na Jimmy Murisa nawe wakoze cyane, mwakoze cyane kuri contribution yanyu ndetse no kubitekerezo byuba ku mpira wacu. Ariko muri rusange nshimire mwe mwese mwafasha akanya kanyu ko gukurikira ikiganiro Cafe Sport ndetse n'ikipe ngari yamfashaga iyobowe na Ashema Blaise. Mbabwire ko mugomba gukomeza mu by'ukuri kwigengesera, ibihe turimo ntibyoroshye, nyamuneka mutadohoka kandi twizere ko vuba hatuza kuva muri kino cyorezo tukagitsinda. Reka rero mbabwire ko ikiganiro ari Cafe Sport, naho ubundi iby'umukino nakagaruka kuri Televiziyo Rwanda. Mukomeze mugira amahoro y'Imana.